Umugani wa Bakame n'impyisi. Kera Bakame yacuditse n'impyisi biranywana birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza, nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazindukwa no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihanganira arikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye ntibagira na busa badusigira." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka iyibwira ko izabiyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi, yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuyaroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame iyakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe, irangiye iti: "Mbese shahu Bakame, ibintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame irakariye cyane. Igezeyo Bakame iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari cyayizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi igenda utemagure za nsina zose, amakakama zivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkaka ziratenguka, umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagira urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, ubanshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukukanira iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya mpyisi biraje ibatura umufuka ngo girigiri girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyiriye iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame, shyira hasi nigendere." Iraboroga cyane ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, Igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi yo kwa Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararoba. Bihehe igihinguka aho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse. Ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka irahunga, izinukwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si jye wahera hahera umugani.